Ba Dorosera. Oh, ndabona rwose. Ese ni umwami w'Ubwongereza ra? Ibi twaba twamwibagiwe kuko icyubahiro cyinshi tumugomba. Twari twirengagije ko ari nawe ari vuba bari buze kugabana muri iki Abonye gitaramo. kubyara neza. Maze twibwira ko ari buze Iyo byita kubyara neza. Tumushimire rwose. Kubyara washingije sha, wabibonye ariko. Azanabyara yabyaye kandi ibyo yarabikunda rwose. Ati warabikoze, warakoze. Rero Ibintu warakoze nawe watanze inama. Ababyeyi Ati nubwo ba Dorosera nabo byari bigoye, byari bigoranye. Bahindurira abandi ku mpande zombi. Ati warakoze, warakoze. Impungeri ebyiri. Ati warakoze cyane. Ingeri y'abato ndetse Ati n'ingeri nawe y'abakuru. ndabashimiye cyane, nawe mwakoze. Impano. Ntabwo mwangiriye inama mbi. Maze baze babindurire abandi mu gutanga impano muri iki gitaramo, maze natwe tubonereho. Ababyeyi ba Dorosera. Kadutumire ababyeyi ba Dorosera. Mbere kubimburira abandi. Begere hino, babimburire abandi rwose, batanga Ku impano. mpande zombi kuko Ku mpande zombi rwose bavuga kugira ngo ati mwakoze bana bacu kumva.